Aba bavuga ibi babishingira ku ngero zavuba zirimo ikibazo cy'ibiciro by'ingendo biheruka gutumbagizwa bikababaza abaturage. Bavugaga ko bihanitse birenze ubushobozi bwabo, aho bamwe banavugaga ko wagira ngo mu kugenda gahunda runaka hari igihe umuturage abadahagarariwe. Kuva Rusuma Kigali amafaranga 300, none uyu munsi ni 400. None muri COVID bya inota ya 5. Cyakora nyuma ya wiki kibazo gitera impaka nyinshi mu itangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga, rura yahisigabanye ibiciro bisubiza uko byahoze. Icyo gikorwa cyakirwa neza n'abaturage. Urundi rugero rwa vuba bashingiraho n'amajwi n'inyandiko bya bamwe mu banyarwanda binubiraga itegeko ry'umutungo utimukanwa ryari rikubiyemo ko ubutaka bwasuraga amafaranga ari hagati ya 0 na 80 kuri metero kare bugomba gusura hagati ya 0 na 300 hafi kwikuba inshuro esheshatu. Urumva rero ku muntu wasoraga wenda 193,000, uyu munsi wa none akaba asabwa gusora 480,000 nani nandarenga bitunguye yabimenye muri kwezi kwa 12. Ni ikibazo cyagiwe impaka n'abatari bake kugeza naho umuturage akibajije perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo yaganiraga n'abanyamakuru ndetse n'abaturage. Icyo gihe perezida humuriza bari baremerewe n'uwo musoro uhanitse ku mutungo utimukanwa ko hari ikigiye gukorwa. Nyuma yaho minisitiri w'imari n'igenamigambi yahise atangaza ko abaturage bagomba gusora amafaranga bari basanzwe basora. Inama minisitiri yanzuye ko izamuka ry'iciro ryari ryatangajwe ribari subitswe abasora bagasora imisoro yari iriho mbere y'irizamuka. Ni ukuvuga ni imisoro yishyuwe mu mwaka wa 2019 nta kiyongereyeho. Ni inkuru yakiriwe neza n'umubare utari muke w'abaturage bavuga ko kuba leta hari gahunda ishyiraho nyuma abaturage bagaragaza ko ibabangamiye ikayihindura bigaragaza leta yumva abaturage. Gusa ku rundi ruhande hakaba n'abandi bavuga ko nanone ari ikimenyetso kindi kigaragaza ko hari gahunda zigezwa ku baturage batanazitanzemo ibitekerezo kandi aribo bazazishyira mu ngiro. Bakavuga ko ihame ry'imiyoborere ry'uko umuturage agomba kugira uruhare mu bimukorerwa riba ryirengagijwe. Bamwe mu bavuga ibi ikibazo bakakibona ku nzego zihagarariye abaturage cyane cyane abadepite n'imiryango itari ya leta. Ubusanzwe ivuga ko ivugira rubanda bakunze ngo no kwikekekera abaturage akaba aribo batera hejuru. Ni ishusho yerekana ko ibibazo bihari abayobozi babyihutisha. Hari by'inzego z'ibanze byita ngo bicanye maremare, ugasanga bafite ibindi bintu bahugiye mu gihe kikagera bya bintu bakabyirukira bagafata ibyemezo batewe n'abari mu nama bari muri njyanama, kuko njyanama ibirimo abarimu, irimo abaganga, irimo abakozi ba banke, ntabwo irimo umuturage udafite akazi namba ngo aba yiyumvira imibereho y'umuturage ubayeho nkawe, bigatuma n'ibyemezo byabo bajya gufata biza ku rwego rw'ibyifuzo bariho, bitandukanye n'umuturage uri hasi udafite undi muntu. Nubwo polisi yacu ivuga neza ngo umuturage uruhare mu bimukorerwa, byakabaye ari uruhare rw'umuturage ku bigiye kumukorerwa. Nibaza ko uko gute guhabwa ijambo mbere yuko politike imirongo migari yashyizweho itangira kujya mu bikorwa, nibaza ko ari cyo ubwo cyakabaye gishyirwamo imbaraga. Niyo nyito wa mugani gahinduka bikaba uruhare rw'umuturage mu bigiye kumukorerwa kuruta kuba uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa. Sosiyete sivile nayo hari igihe uwo mutako wacu cyangwa uwo muborogo w'abaturage uba utari muri proje afite uwo munsi, nta muterankunga afite, none se uragira ngo ahurura n'iki? Isha amategeko mu baturage bakagira ikintu bayakoraho byakabaye ingenzi, kubera yuko n'ubundi iyo batoye amategeko abaturage batayagizemo uruhare hari abo biba bibangamira, kuko abantu ntabwo babayeho kimwe. Cyakora imwe muri iyo miryango iharanira uburenganzira bwa muntu bamwe banashinja guceceka ikavuga ko umuturage yabanje gutera hejuru, nayo ivuga ko ikibazo cy'uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa bukizi. Ikavuga ko nayo mu bushakashatsi ikora ngo yasanze uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa rukiri hasi, nk'uko bigaruka na Safari Manuel uyobora impuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Karado. Kugeza ubu uruhare rw'umuturage ntabwo ruraba considere, ntabwo turaruha agaciro. Nta kuntu ushobora kumbwira ngo urabiha agaciro mu gihe uje kumenyesha nibyo gikorwa cyagomba kumara nk'amezi abiri. Si ibyo warampaye agaciro kugira ngo ntange ibitekerezo, noneho ngo uze kumbwira hasigaye iminota ibiri cyangwa icyumweru kimwe. Urumva ko icyo gihe ntabwo rwaruhare rw'umuturage rwarubaye considere. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Honorable Gatabazi Jean Marie Vianney kuri iyi ngingo avuga ko ngo icyiza ari uko iyo hari ibitishimiwe n'abaturage leta ibumva ikabihindura, cyane ko ngo na leta itabinunganije 100%. Ariko igikuru tugomba kumva ni uko leta ibyumva, kumva ijwi ry'abaturage ikatekereza uko bikosorwa. Buriya kigaragara ugakosora ni imiyoborere myiza, kuko ntabwo turi abamarayika. Abavuga ko uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa rukiri hasi bashimangira ko aho kugira ngo leta ishyire ingufu mu gukosora ibitishimiwe n'abaturage, ngo ahubwo yazishyira mu guha umwanya umuturage mbere y'uko igikorwa gitangira, ndetse ngo byaba ngombwa n'inyito igahinduka aho kuba uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa ikitwa uruhare rw'umuturage mu bigiye kumukorerwa. Atanazi Munyarugendo TV1 Umujyi wa Kigali.